Mumeze mute nshuti zanjye nizere ko mumeze neza uyu munsi nibwo regime y'amezi abiri yatangiye ariko nagiye nako y'ukwezi kumwe ariko nagiye mbona hari abantu bagiye bafite ibibazo batarimo barasobanukirwa niyo mpamvu rero ngarutse kugira ngo wihangane nimba ugiye kujya muri iyi regime urebe iyi video guhera ku ntangiriro kugera ku mpera nihe information zose zose ziraba ziri kuko andi ma video nakoze nagiye numva mugifite ibibazo kandi nabaga numva nari nabivuze ibyo bintu ubwo rero noneho uyirebe utuje kugira ngo usubi ibi ukuntu gahunda yose izagenda uhite ubimenya ni ukuvuga ngo tujye gukora regime y'ukwezi kumwe yatangiye uyu munsi tariki 20 z'ukwa 11 izarangira tariki 20 z'ukwa 12 noneho rero iyo regime irabimeze gute turaza gukoresha n'ubundi kano gatabo dukoresha muri regime y'amezi abiri niko tugiye gukoresha ariko ibintu ibiryo biri muri kano gatabo nibyo tuzarya buretse yuko nagiye mbihindura uburyo tuzabirya ni ukuvuga ngo aho kugira ngo uyu munsi dukurikize ibyo ku munsi wa mbere dukora ahubwo turakurikiza ibyo ku munsi wa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu reka mbitembereka nuko ngo ibi ngibi namaze kubishyiraho uyu ku bantu bari muri groupe mwamaze kubibona uyu munsi turarya iyi supu ya poaro ubundi dusanzwe turya ku munsi wa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu dore nibi ibintu keneye nibi ngibi kugira ngo ukore iyi supu ya poaro noneho iyo mvuze hano kuri karindwi murabona handitse buyo abantu benshi bibaza icyo ari cyo ariko ubundi buyo ni kare akantu ni ushobora kubyita magi ushobora ku bantu bagikoresha magi wayikoresha cyangwa hari izindi buyo nyinshi cyangwa mu kimwe ukishyiramo umunyu gusa ntugire ikindi kintu ushyiramo ni ukuvuga ngo rero ni ibi ngibi iyi supu ya puwaro tugicisha muri mixeri kubayifite iyo utayifite bino bintu byose turi buze kurya ubikata bikaba dutoya cyane ugerageza puwaro gukata duto karoti ugakata duto byose ariko ubundi ufite mixeri ni byiza iza iryoshye cyane kurutaho nukwango rero nibi ngibi narindimo ndababwira iyi supu ya puwaro niyo turi buze kurya ni ibintu biri mu gatabo umunsi kumwa wa uyu munsi hamwe nejo nibyo tuzarya noneho umunsi kuwa gatatu nukwango kuwa mbere no kuwa kabiri tuzanywa isupu ya puwaro noneho kuwa gatatu no kuwa kane dukore ari tuzarya izi za dodo ibi dodo imeze gutya hamwe n'igi nibyo tuzarya ku munsi wa gatatu n'uwa kane nibyo ngibyo rero narindimo ndababwira ni ibintu biri mu gatabo ariko tukagenda nagiye mfatamo ibintu bizatunanura cyane kuruta ibindi byose sibyo none rero ku munsi nari maze kubabwira ku munsi wa gatatu n'uwa kane ibyo tuzarya none ku munsi wa gatanu tuzarya ibi ngibi biri ku munsi wa 12 sibyo ku munsi wa gatanu nibyo tuzarya none ku munsi wa gatandatu tuzarya ku munsi wa gatandatu no ku cyumweru tuzarya ibyo ku munsi wa 13 na 14 nukuba ngo hano mbahaye icyumweru cyose cy'ibintu tuzarya iki cyumweru cyose ngibi ndabibahaye ubwo rero nibi ngibi nari ndimo ndabasobanurira mbabwira turi gukoresha n'ubundi kano gatabo ka regime y'amezi abiri ariko tuzakora twebwe ukwezi kumwe konyine nzajya mba ndi kubabwira ibyo turarya buri cyumweru noneho kuri groupe abantu batari muri groupe nababwiye ngo muhamagare cyangwa mwandikirire ya nimero ya dia shop babankirire muri groupe 0785 37 44 46 ibibazo byose mufite mwaza kumbaza hano kuri commentaire nta kibazo ariko ndatekereza iby'ingenzi twamaze kubimenya mu gitondo nibisanzwe byo mu gitondo nukunywa green coffee nk'ibisanzwe waba udafite green coffee ukanywa green tea
na Congo Green Tea ukanywa icyayi icyo ari cyo cyose nk'ibisanzwe noneho saa sita na nimugoroba ukarya bino biryo si byo wanabishaka ukabirya nimugoroba gusa nimba ushaka gutakaza ibiro byinshi cyane wabirya nimugoroba gusa ariko ubundi bino biryo wabirya saa sita na nimugoroba ku bantu rero badafite green coffee mu gitondo abantu badafite green coffee mu gitondo mwayigura kuri ria shop kugira ngo mukomezanye nayo kuri ria shop zirahari nayo ni ya numero 0785 37 44 46. Ibyo kunywa byo bisanzwe byo mu gatabo turakomeza tunywa nk'ibisanzwe buri munsi n'ukubinywa nk'ibisanzwe ahubwo ibyo kurya nibyo nagiye mpindura nizere ko ibyo bintu byumvikanye reka nongere mbisubiremo nuko ngo ubusanzwe mu gitondo tunywa green coffee sibyo mu gitondo tunywa green coffee waba utayibonye ukanywa ikindi kinyobwa icyo ari cyo cyose ariko kitarimo isukari green coffee idufasha gutwika ibinure byinshi kurushaho irakora ijana ku ijana iyi ngiyi rero nimba ufite uburyo wayibona rwose ugomba kuyibona kuri iyo nimero ku bantu bari mu Rwanda aho waba uri hose kuri iriya shop barayikuzanira nta kibazo none nimugoroba mbere y'ukurya mbere y'iminota 30 y'ukurya ufata ikiyiko kimwe cya apple cider vinegar ukagishyiramo amazi mu kirahure kinini ubundi akaba ari byunywa mbere y'iminota 30 y'ukurya nibyo ngibyo rero dusanzwe dukora byo ntago bihinduka ubundi biryo nibiriya namaze kubabwira ibyo kunywa ni buri munsi nuko tuzajya tubigenza shite zanjye rero izere ko video yawe gize ikibafasha ndaza gukomeza bahereza information nkurikije ibibazo mufite mukomeze mugira ibihe byiza turi kumwe.